Mwaramutse bakunzi ba Jeanne Nayo Official, tubahaye ikaze muri iki kiganiro mugezwaho na Jeanne kuri channel ye. Jeanne, waramutse? Mwaramutse neza. Ni amahoro? Ni amahoro. Ese ngayivuge uri mukuru. Murakoze, nitwa Jeanne Dufashwa Nayo, kuri YouTube nitwa Jeanne Dufashwa Nayo cyangwa se Jeanne Nayo. Hari abantu byagoraga kwandika izina ryanjye, bakwandika Jeanne Nayo bambona. Murakoze cyane. Jeanne, umuhanzi ukorera umurimo mu itorero ry'Abadivantisite w'umunsi wa karindwi. Ese umaze kugira indirimbo zingahe? Kugeza uyu munsi kuri YouTube hariho indirimbo 16. 16 zimaze kuba nyinshi. Wari wamurika album? Oya, ntabwo alubumu nari nayimurika, ariko ntabwo umurimo uhagaze. Mu bintu nteganya nabyo kuba nazakora mu gihe kiri imbere nabyo birimo. Urakoze cyane. Ese mu ndirimbo umaze gukora niho uziyandikira cyangwa ufite abantu bazikwandikira? Ni njyewe wiyandikira. Niho wiyandikira? Yego. Wowe ufite impano yo kuririmba ukagira n'impano yo kwandika. Yego. Hari igihe biba bitoroshye, umuntu ugasanga afite impano yo kuririmba adafite iyo kwandika, ugasanga afite iyo kwandika adafite iyo kuririmba, bibaho cyane. Ese Jeanne, aha tugusanze ni he? Aha munsanze ni Rubavu, ni muri studio. Nari nagiye gukora indirimbo irasohoka mu minsi iri imbere. Niho rero munsanze. Niho tugusanze urimo kwikorera indirimbo nziza cyane. Iriya ndirimbo nayikunze, ifite amagambo meza n'amajwi meza. Murakoze. Rwose tunararikira abadukurikiye ko bayitegera. Yitwa gute? Indirimbo nari ndi kuyikorera amashusho, audio yayo isanzwe kuri YouTube, yitwa Nta Mpamvu. Ni indirimbo nziza, ni indirimbo irimo ihumure. Nta mpamvu pe, nta mpamvu yo kurira, nta mpamvu yo kwiheba, dufite Yesu twitayeho. Amen. Urumva ko nanjye Jeanne muguye gitumo ari muri studio, ndavuga ati ntago nagenda ntamuganirije. Ese Jeanne, mu ndirimbo n'ubundi umaze gukora, waze tunyuramo amatitre kugira ngo n'udukurikiye abe yajya kuzireba? Reka mvuge zimwe muri zo, umuntu agezeho n'izindi yazibona. Hari nk'iyo mperuka gukorera amashusho yitwa Amahoro Arabuze, yanakunzwe cyane n'abantu benshi. Hari iyitwa Urashoboye, hari iyitwa Ubushake Bwawe, hari iyitwa Ni Kenshi, hari iyitwa Hari Umunsi, hari iyitwa Izuba, hari iyitwa Igihe Uri Wenyine, hari iyitwa Umpa Amahoro n'izindi. Indirimbo nyinshi cyane. Hari izo nagiye numva rwose, indirimbo zikomeza umutima, zikomeza umuntu arazumva akumva ari guhumurizwa. Ese ukunda indirimbo zo kubera iki? Mbo hari abahanzi baba bakunda indirimbo, ukanaririmba indirimbo amagambo atandukanye, kuko iyo amagambo y'indirimbo zawe yibanze cyane mu guhumuriza, yibanze cyane mu gukomeza abababaye, ni ukubera iki ayo magambo aza buri gihe? Impamvu ayo magambo akunda kugaruka, hari icyo Pawulo yigeze avuga ngo duhumuriza abandi mu makuba yabo, tubahumurisha ihumure twahawe n'Imana. Hari uburyo umuntu aba yaragiye aronka ihumure mu buzima bukomeye aba yaragiye anyuramo, by'umwihariko nkanjye ku giti cyanjye hari ubuzima Imana yagiye incishamo, ariko ikampa n'ihumure muri ubwo buzima. Nkumva iryo humure ntaryihererana. Igihe Imana impaye message iranyura mu ndirimbo, ikananshoboza kuza muri studio nkavuga nti nazikora kugira ngo bwa butumwa bwabashije kunkomeza, n'undi wihebye, n'undi ukeneye ihumure ahari njye ntabasha kugeraho, ubwo butumwa nawe bumugeraho abashe kuronka ihumure. Ese Jeanne, ni iki wabwira abadukurikiye tunagana ku musozo? Ni icyo wabashishikariza, unababwire bakore subscribe kuri channel ikomeze izamuke. Yego. Kuko nibo baradufasha, kandi usanga aribo turi gukorera aba bahanzi, aba baba badukurikiye. Ngewe ikintu nabisabira Jeanne atarabasaba, mujye kuri iyi channel mukore subscribe, nta kindi bisaba, nta mafaranga bigusaba, ni ugukandaho gusa, warangiza ukaba ushyigikiye umurimo w'Imana. Yego. Murakoze cyane. Ikintu nasaba ni uko bajya baba abantu hafi, niba hari icyo umuntu abona umuntu agikosoye cyangwa cyongeyemo byarushaho kuba byiza, icyo kintu ndagikeneye cyane kuko ndacyari mu ntangiriro, sindagera kure, nubwo maze gukora izo ndirimbo nyinshi, hari byinshi ngenda nigiramo kuri buri ndirimbo, bikanyigisha uburyo narushaho kubinoza. Ikindi, buri wese agerageze gusangiza ibi bihangano bigera aho twe tutabasha kugera no kubo tutazi, dufatanye kubwiriza ubutumwa bwiza. Ikindi, nk'uko mwarimu bivuze, bakore na subscribe. Murakoze cyane. Murakoze cyane, bakunzi ba Jeanne Nayo Official. Tubashimiye ko mwabanye natwe muri iki kiganiro gitoya. Musanze muri studio turimo, arimo ariko ashootinga indirimbo ye igiye kubageraho mu minsi iri imbere. Rero turabashimiye, mwakoze kubana natwe. Namwe murakoze cyane.